Uraho, uraho shenge ndutira bose, uw'Imana yahaye byose, uw'isura nziza imurika hose, ukundwa iteka na buri wese, uwo numva ko bwanjye namuha byose. Erega shenge narakurose, ni wowe mwiza Beatrice. Yo. Sinzi n'iki nakora, sinzi nihe nabihera, sifite ijambo ryiza nakubwira, kandi sinzi niba wabyizera ko maze iminsi myinshi nasinzira. Gusa ngo uyu munsi nari ntegereje, nkundira ibyo nkubwira mbivuge nkomeje, itariki nkiyimora ku mutima, kandi isaha nk'iyi sinzayibagirwa, ubwo mbonye umwamikazi mugereranya. Murebye mu maso nabonye umurika, ufite akajwi keza nk'akabamarayika, ufite indoro nziza wandeba ugaseka, kuva iyo saha na n'ubu ntugihinduka. Ese uraho nanone? Uraho shenge nyir'ubuhanga, mukobwa mwiza nyir'uburanga, umwe rukumbi mu rwa gihanga, uw'impuhwe nyinshi nk'iza muganga, ubwiza bwawe buriranga, kuba ngukunda byo si ibanga, cyo ngwino umbere ingabo y'isonga. Ese uraho nanone? Uraho disi mukundwa mwiza, uw'uburanga burangaza, uwo njye nita igitangaza, uwo ndeba wese amarira akaza, kuko mba mbonye abakwifuza. Icyampa disi ubu tugahuza, maze ibiganza tukabihuza, ukamba hafi ukaba umuhuza, ukambamo wese ugatuma ntuza. Yewe, ha, ntabwo byoroshye kabisa.